Ntabwo nagushaka. Mahoro mpora nshaka, tambuka umwe mu byano. Ndaje ngo mvuge urukundo, rukundo mutitarumba, nzira y'ikeza igana umubano urudasanzwe narubatuye. Mumenye rwose urwo rudasanzwe, rumwe rutera umuto gutitito, rumwe rumubuza ituze adahwema, ugagata agasanga umutarutwa, agataba batozanyije kuboha ibiseke, agataha nyirasenge wamutoje kuboha ibirago, agatura umwana rwamutoje kudasamara, agatuma umubyeyi wamuhetse akanamwonsa. Ndavuga urukundo rwo mutitarumba. Uwayihinze iramuturutumbya, ikamwima agahenge ijoro n'umunsi, agasohoka n'iwabo agasanga uwo akunda ngo arebe ko ahari rwaganza agatuza. Ngenda avuga urukundo rudutwaye uyu mwari wahoraga hafi adususurutsa twese, uwadukundaga abantu akadutoza ubumuntu, uwaharaniraga iteka umutuzo wawe, ubu rumuteye kudutata twanze, basanga urukundo rumuhunda urukundo. Nanditse iyi nganzo idasanzwe ngo mbabwire urukundo rudutwara umukunzi, akadutana agahinda kanamaze no kutureka. Uyu tuyishimiye yarezwe neza, yanatojwe gitambi guhera na kera. Yakundaga umuryango, agakunda ababyeyi, agakunda ababyara, agakunda n'urungano. Ariko aho byari kera, kera cyane iyo ngiyo, ubwo Byiringiro yari ataraza ngo uwacu ubwenge umutware umutima wose, badutware ibyishimo byacu, aribyo tubishime twishimiraga iteka. Ndavuga tuyishime amarira agatema, nkibuka ibyiza tugukeshe twe twese, nkibuka inama zabaduhaga burungano, nkibuka uturimo twose wafashaga ababyeyi, nkibuka ikinyabupfura yadutozaga twese, maze amarira agatemba nibutse ko ugiye usanze Ibyiringiro wiringiye kuturusha twese. Gusa Gitera ndayizi si urwango, ntunatwanga rwose, ndabiruzi, uranasa nawe utadusiga twigunze. Ariko shenge wabuze yego, ubibwira ababyeyi inshuti duturanye, ubibwira ababyeyi inshuti duteranye. Ndabyibuka rwose utubwira ibyarwo. Ndavuga urukundo runtwaye umutoza, uti sinzi uko byaje, sinzi uko mbaye, uti ntegereje kera ariko ubu ndafashwe, uti mfashwe na Rwema Rurema yangeneye, uti zibyaye amahare nubwo ntabanze, uti ndagiye nsanze Valence, uti nemeye kuba umushyitsi aho mvuka, uti ndi kumwe na Valence nta mususu, uti naramubonye ntatinya n'isasu. Twese twaratuje, ntitwabyanze, twaremeye tumuha n'ikaze aza mu muryango, dore ko atitwa neza bidasanzwe. Ndavuga Byiringiro wakwiringiye ubikwiye. So mbashimira urugero rwiza n'urukundo mwakundanye mwembi, natwe abanyu tukarutuza. Cyo mbashimira urugero rwiza n'urukundo mwakundanye mwembi, natwe abanyu tukarubigiraho. Nzahora ndubahunda mwibyinire iyo njyana, mwinikize urukundo mwibagirwe agahinda, mwitetere bitinze mubyare hungu na kobwa, mukundane mujye inama. Mbahaye inzitirabanzi maze uruvugo niruza rubanda rufite, mbahaye inzitirabanzi maze uruvugo niruza rubanda rufite ubumara butwika nk'ubw'inzoka y'incira cyangwa icana mu buriya mu nshinge bagamije kubatanya. Muzigire nk'umuntu umwe mubime amatwi musenge Yesu, ubwo azabatsinda bazafatwa nka Satani, bamenye Imana yanyu bahere ko babakunda. Kandi mwibuke neza ko urugo si imitungo, simbuze ko idakwiye, ariko ibaye nta rukundo yarutwa n'akaruri kuzuyemo urukundo, kuko hari abatunze bubatse n'amataje barara ukubiri rwose bifitiye ifaranga, barabuze urukundo, nta mahoro abaranga, birirwa no mu nkiko bisabira ubutane. Ese ibyo mwabishima? Kwigirira ifaranga mukiyeta n'amasamu n'utumodoka twinshi ariko nta rukundo, ibyo mwabishima? Muzatunge ibikwiye, mwibuke n'abashonji, Yesu azabahema. Mwikomeze ku mwami, mukundane mujye inama, nta kiryoha nk'urugo rwiza, ni urubuto ruryoshye, ni ijuru riteguza, ni amahoro adateka, ni ubuto budasaza bukumburana ubutita. Cyo muhorane amahoro, mugwize ibintu n'abantu, mubyare mubyagize imbyeyi, ibyo byose bigenzwe n'Uwiteka, abateteshe bizira umushiha, abahaze ibyino mu isi, azanabahaza ubugingo, maze urukundo rubagaze. Yari umusizi udasabiriza amashyi n'umuriri w'impundu, mwibonere Brandine. N'amashyi menshi abasizi b'iwacu murumva.